Uyu mugani baca kenshi ngo inzira yabaye nyabagendwa bawuca bawerekeje ku nzira irimo amahoro. Wakomotse kuri nyabagendwa wo kwa Nyiranzana mu mashango ya Ndiza ya Gitarama ahahinga umwaka w'1500. Uwo mugabo nyabagendwa yumvise ko Ndahiro ahaka neza bitewe nuko abanyanduga bamuyobotse akabagabira inka ndetse n'imisozi, yibaza uko yazabigenza ngo azamugereho. Agisha inama umugore we, aramubaza ati nzavana hehe umuntu wansoza kuri Ndahiro uwo? Umugore aramusubiza ati numvise ko abanyanduga bakunda ibirago kandi ngo bakabikundira ukuri kuko nta muntu waho uzi kubiboha. Ati none ngwino tuboho uturago tubiri twiza cyane maze uzadushyire Mpyisi ya Sagisengo, Igihinga na Ruzege, numara kutumutura uzamusabe kugusohoza kuri Ndahiro. Nuko nyabagendwa abwira umugore we ati koraha. Bahutiraho batangira kuboha utwo turago, umwe ake undi ake. Mu minsi mike uturago turuzura. Nyabagendwa dutaka umutwe araboneza n'Igihinga na Ruzege kwa Mpyisi ya Sagisengo. Ageze yasanga Mpyisi yenda kujya kwa Ndahiro. Yiroha mu rugo aravunyisha atura Mpyisi utwo turago. Undi aramushima, nawe arishima cyane kuko abonye ibirago byiza byo mu mashango kandi atabiguze, dore ko ngo byagurwaga ibimasa by'imishishe ndetse n'ingumba kandi akazabitungukana muri bagenzi be bateraniraga kwa Ndahiro. Nyabagendwa abonye Mpyisi yishimye araterura ati rero Mpyisi, naje kugusaba ngo uzansohoze kuri Ndahiro. Mpyisi ati n'ubu sanze ndi mu nzira zo kujyayo, uze tujyane nzagusohoza. Bageze Kingogo, Mpyisi asohoza Nyabagendwa kuri Ndahiro, amusobanurira uburyo azi kuboha ibirago bitagira uko bisa, anamutura kimwe mu byo yamuhaye. Nyabagendwa aguma kwa Ndahiro ubwo. Bimaze iminsi arasezera arataha, abiwabo bari barabuze agashweshwe ke babona aratungutse abungukanye inka ebyiri z'imbyeyi agabanye kuri Ndahiro n'iy'ingumba aje kugura ibirago. Barishima baranezerwa, ya ngumba barayibaga bagabana inyama bazishyura ibirago. Bimaze kuboneka, Nyabagendwa bikorera bene wabo babijyana kwa Ndahiro barabimurika. Ndahiro arabashima bituma agabira Nyabagendwa inyuma ya Ndiza hose ngo ajye azana ikoro ry'ibirago byaho. Nuko bene wabo wa Nyabagendwa barakira, babyitirira inzira yanyuzemo ajya Igihinga na Ruzege kwa Mpyisi ya Sagisengo. Bati inzira Nyabagendwa yanyuzemo niyo yo kugendwa. Nuko kuva icyo gihe inzira yose iva mu mashango igana Induga bayita inzira ya Nyabagendwa, bashaka kuvuga inzira y'amahirwe. Unyuze mu nzira ibonetse yose agahirwa bakavuga ngo yanyuze muri Nyabagendwa. Nawe yahura n'abandi ati inzira yabaye Nyabagendwa. Amayira yose arimo amahirwe bayitirira batyo Nyabagendwa wagenze agahirwa. Inzira Nyabagendwa ni inzira y'amahirwe.